Yimanuka ikamyo rukurana yatwaye imifuka y'imifu y'ibigori by'umuhondo bita pate jaune yabaye ku kimwe tariki ya 12 z'ukwezi kwa 10 yitana umwana w'uruvuye kuvuma imugwirira bwashaga kwihunga Mutu Samuel namwe mu baturage babirebaga ya manitse kwere ko yaturitse rugacitse amaferira amanuka igeze umungumo abantu bose bariruka wiye ravuye kuvoma ubwo mu gihe cyo gusana aho igamira ihitumwitana kubita ni poto yari hariya imutsinda igirahariya mu musozi noneho nibyo yari yikoreye byose bimurundaho twahereye turiya dupfa kurura dushakisha mu musozi ngo tureke turi bubone umurambo we nimugoroba biratunanira tubonye none mu gitondo niho tubashije kubukura hano aho wari amahirwe cyakora nuko abari muri kamyo bose bakomoka mu gihugu cya Tanzania nkuko bitangazwa n'abaturage nta n'umwe wahitamo n'impanuka nubwo bose kubatabara byagoranye cyane kuri bari kubaka kuvurirwa mu bitaro bikuru bya Gisenyi kandi gutabara ariko abantu bari barimo twabakoma ari bazima nta kibazo bagize uretse umwana umwe aruvuye kuvoma hano kuri mugezi hano niwe ya kubisenyi mutahari yatumukuyemo ubona mu gitondo yapfuye ariko abari bayitwaye bose babayeho twitabaza ponzeze ubu turaponza umwe tubatumukuyemo ariko ari muzima undi noneho mu kugira ngo tumukuremo birananirana cyukura mu byamahirwe dukoresha imbaraga kuko yari imaze kugwa mu masambiri yaguye mu masambiri n'igice cyagejeje saa sita ubundi atari yavamo umuhanda Musanze Rubavu mu makorosi mu mirenge ya Kanzenze na Nyakiriba kugeza mu mujyi wa Gisenyi ahagana ku bitaro bikuru impanuka zikunze kwibasira cyane ari nako zihitana ubuzima bw'abantu abaturage bavuga ko iyo bigeze muri amezi asoza umwaka ho byiyongera bikabije bo aya mezi yo tusanzwe tuyazi uko ngubu ngubu urabona iyaguye hano hari izindi ibiri zijyamye harahepfo iyo bigeze muri aya mezi y'umunwa kuri kurangira twitubona ariho simbaruka ziri ushaka kugira ute ziri kwiyongera naho mu bindi mu yindi mu kindi gihe twa tumaze ngigiye kirekire ndanduza ntamaruka turi kubona hano muri bazirite gura iyi ni ya gatatu muri kicumwe mu muki iyi ni ya gatatu muri kicumwe hepfo hari izindi ebyiri nanone muri metro 800 nanone kubera akamaniko karekare kakunze kuba hano dukunze kugira impanuka nyinshi umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu mihanda mu rwego rw'igihugu superintendent Ndushabandi Jean Marie Vianney avuga ko hari uburyo bwo gukemura ibibazo mu buryo bw'ibanze ariko kandi no mu buryo burambye hateganyijwe ibyahagarika burundu ikibazo cy'impanuka muri uyu muhanda hatekerejwe gushyirwa poste ya polisi utangiye kumanuka umusozi wa Rubavu no hejuru igiye gutangira kumanuka Nyakiriba imodoka zihageze z'amakamyo zigahagarara zikaruhuka mu gihe cy'iminota itarenze 15 umushoferi akareba niba imyuka yuzuye yabituzuye akayuzuza mu gihe yateganywa hariya mu rugerero kwashyira umuhanda uzahinguka kuri ahagana kuri stade ya Rubavu kugira ngo za modoka zipaki ibintu biremereye ndavuga amakamyo zireke kumanuka uyu muhanda Jean Claude Kwizera Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Rubavu.